ntago mpamya ko iyo nza kumenya ko uyimugora gw'igicuri ukabimenya mbere akagwa ndeba wari kurara wirutse wari kubivamo ka akagwa ndeba akarembura ndeba mbese urufuzi rukaza ndeba yego ntago mpamya ko nari kwemera ko tujya ko mu rukiko ntago mpamya ko nari kwemera ko tujye imbere ya pasteli Yesu ashimwe shuti bavandimwe turabakiriye kuri Shilo TV nakagaruka arace minsi ariko ndabasuje mwese muri rusange abatwumvira mu gihugu hagati ndetse n'abari inyuma yacyo abari East Africa ndetse abari muri Afrika mwese muri rusange abari muri America iburayi n'ahandi mudukurikirana hose muri Imana yo mugisha mwinshi rero ni Jacques Musonera ariko nago nigenyere muri studio ndi kumwe n'umukozi w'Imana amazina yawe ninde umukozi w'Imana Mbese ko mbona uru rugendo rugiye kundusha kandi nkigenda ko narutangiye mbona ari kibaya nkarora hirya nkarora hino hose nkasanga ari bibaya nitwa Abingenzi Gonzague Abingenzi Gonzague guturuka mwitorero rya guturuka mwitorero rya ADPR yego ariyo Pentecôte yego nkorera ubu ibugesera yego muri Nyamata ubu niho uri mukorera wow mu murimo w'Imana ukora akazi ki mu buzima busanzwe mu nzu y'Imana mu nzu y'Imana nkora murimo w'Imana mbere na mbere ndu munyamasengesho yego cya kabiri nk'abandu mu ririmbyi kuramya no guhimbaza kandi buriya ni ijambo ry'Imana yego data twese yadushyike dushite dushira amagategi ya gategi rero gonzagiye kumubona no numugisha kubera ko numwe mu bagabo b'amateka kandi bakoreye imana muri iki gihugu gonza mwatangiye kuvuga ubutumwa ryari mbo natangiye kuvuga ubutumwa navuga ngo ngiye natanakijijwe nakiri agakiza mu mwaka wa 1994 mu kwa 11 ku itariki 19 ari kuwa gatatu Uwo munsi rero sakenda uwo munsi niho nemeye kuba kwakira Yesu nk'umwami n'ubukiza mu bugingo bwanjye gahunda yo kuririmba nayitangiye 94 kuko icyo gihe nari ntangiye kugera muri korali ya mbere ndee wakira gakiza hehe ahitwa ngo iki cyo gihe byahinduye amateka nuvuga ngo ha mbere bahitaga muri komine cyungo ariko ubu habaye muri Rurindo muri rurindo aho ngaho ni no watangira umurimo w'Imana yego mu gukorera Imana watangiye umurimo w'Imana uri umusore cyangwa ari umugabo byo kuririmba mu makorali nari umusore yego mahubwo na gutangira kuririmba njyenyine nari umugabo wari umugabo ubugabo ufite indirimbo zingahe Ntago nzumubare. Ufite na album wangahe? Nakoze album ya mbere, nkora ya kabiri, nkora ubundi nakomeza ndakora ntago nzumubare. Ya none muri uwo murimo w'Imana ushobora kuba waragiye wambuka imipaka ukagera mu bihugu by'abaturanyi cyangwa se byakure ukorera Imana. Yego. Ya byagiye bibaho. Imana ishimwe rero. Ukabura umugabo ufite umugore n'abana? Umugore n'abana batatu b'abakobwa. N'abana batatu b'abakobwa. Nabo numvise harimo impano ikomeye. Harimo abana baririmba, mfite abana baririmba neza, abakobwa babiri bakuru bararirimba ukumva bafite imbere heza. Ya Imana ishimwe. Gonzague ubu umurimo w'Imana muri gukorera mu Bugesera cyangwa muri gukorera inama mu Kigali. Bo, nuvuga ngo umurimo w'Imana turakorera hose hatandukanye. Kuri izi mbuga cyangwa se n'ahandi hantu hatandukanye. Aho bamamagaye hose nshyiramo agategi. Gonzague hari ukuntu umuntu ahaguruka agahaguruka n'imbaraga ariko igihe kikagera ukabona ntagagaragara cyane cyangwa se bamwe bakavuga ati se aracyahagaze mu mwuka wowe bimeze bite? Utagaragara. Niba hari umuntu uhari ni njyewe kuko nagira umubwiza ukuri hari ukuntu nyine tugira gutya wenda abantu bakavuga bati wenda mu gihe nk'iki cyabayeho ibintu by'ibisitaza bituma abantu benshi badakora ariko twebwe turiho turashyiramo agategeko turiho turakora kuko ubu ngubu nuvuga ngo njye mfite indirimbo eshatu ziri muri studio abantu bazitega iminsi mike ziraba zisohotse n'indirimbo ziryoshye zifite amavuta ati ziryoshye kandi ziryoshye uru rugendo inzira birasaba kwiyemeza
Gonzaga ijya kumenyekana yamenyekanye igihe byari kumenyekana Gonzaga. Mbo kumenyekana kwa Gonzaga namenyekanye mu mwaka w'2022 ndirimbye indirimbo itwa Dawida buzuka bigenze. Indirimbo ni yuzwiho. Iyo ndirimbo ni indirimbo naririmbye mu mwaka w'2022 icyo gihe nari muri stage y'ibijyanye n'ubwubatsi. Noneho aho twa mu gihe twabagaturu mu kiruhuko nkahita nkata nkajya kureba abandi ba ajya guse basengera njya gushaka amavuta nyine n'umuntu umukristo. Mu icyo gihe cyo gushaka amavuta rero niho nagiye gusenga indirimbo Dawida buzuka bigenza iza ndi muri moreyo gahunda gusenga ndayiririmba nyiririmba ntazi ibyo ndimo cyane ko icyo gihe nayiririmbaga ntaremirago kuba umuhanzi kuba abahanzi ntanubwo narabyemiraga kuko hari n'igihe bavuga nabaga nicaye no kurimba bakavuga ngo twakire umuhanzi nkagira ngo n'undi bari kuvuga kandi ari ngiye bavuga. Eh, aho siba no kubyakira izina ryitwa ubuhanzi ntiryari ririho. Ntabwo ryari ririho. Eh, hari abaririmbyi bo mu makorari abahanzi bari bahari barahanzi bakeya. Kuko nibuka ko hari umuhanzi Hakizimana Evariste. Umugabo yaratatangira umugabo nawe yarakubitaga mu mugi ngubitira mu ntari rwamagana ukajya wumva umuhanzi ukabona Evariste ari macuranga ariko zari zitazanya kugushura nawe twajyaga ari udukasete twabagaho tugoze yego noneho bakatuzanira udukasete ngo yini ni Hakizimana Evariste. Noneho umugabo nagakubita ariko nta kasete yari yakagaragaye. Umuntu kuvuga ngo umugabo wari utaramumenya wumenya ari kugeza i Kigali. Mumenya bwa mbere yansanze iwacu. Aje kuririmba. Aje gukubita. Noneho aririmbye. Noneho araza araririmba ageje hagati pasteur avuga ati dufite undi muhungu wacu hano nawe. W'umuhanzi. Nawe nashirimo. Nkubita indirimbo ivuga ngo ubw'Imana iri mu ruhande rwacu natinye. Mugara avuga ati nyamara kuri yarabye aravuga ati kureba gutya ku isura urabona nta kintu kirimo ariko urajya kuri teri nkabona bireme aravuga ati kabisa kuraje ndatekereza amwarahagurutse mu gihe kimwe n'icyabateho cyangwa teho teho ni muganira azaguha amakuru yego ariko teho no muhungu wacu. Oh, mwara mureze. No muhungu wacu kandi dushimira Imana ko twareze umuntu ukura. Yego, ukura akomeza gukorera Imana. Nubu aracyari marakora ibintu by'umuziki. Ariho arakora umuziki rwose tewe niba ari umuntu uri gushyira magatage arimo. Yego. Usibye ko muri imisi wenda atari gukora kenshi mu Rwanda. Yego. Ariko uri kubona ko biri kugenda. Gonzage rero Gonzage indirimbo uzihabwa gute uzihabwa uryamye urumva wowe byari bigoye no kuyanga ubone umuntu witoreza aho muri cyo gihe uyihabwa indirimbo wicaye uryamye usinziriye nkuru aba nk'iyo David twari bamaze kutwigisha ku nkuru za David. Yego. None bamaze kutwigisha ku nkuru za David noneho Imana imaze kuvuga nanjye ibintu bikomeye ni mu gihe nari mfite ikigeragezo cyangwa se ibigeragezo nka bibiri icya mbere cyo kuba nari mfite umugore w'igicuri icya kabiri cyo kuba naratinze kubyara noneho Imana iza kubivuga kongeraho inzara nari mfite ngo yibirarane aho ntabwo mvuga cyane kuko nawe nabwo nkunda kuvuga ko ndi uwa mbere kuko hari igihe nshobora kuganira n'undi nkasanga wenda ndi nk'uwa kabiri ariko nibura mu ba mbere tuzamo mu bantu bazi inzara bazi inzara. Noneho Imana irambwira dore njyewe Uwiteka nzakugaburira nzaguha urubyaro umugore wawe nzamukiza igicuri. Ibyo rero kubyumva n'ubuzima nari ndimo ntabwo byari kuhita binyorohera ako kanya ariko nshingiye uburyo Imana ibimbwiyemo n'ahantu inyuze ibimbwiye mpita mbyemera ko ari ukuri. Nshingira ku cyigisho bamaze kuduha mpita nihina mu nguni. Ni Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Mana niya Mana yacu niya uburebure bwawe mwami na wabuheza noneho uyu ndirimbo uko ndi kuyizamura amagambo gutyo noneho nkumva n'umuziki uri kwijyanamo ntazi byari byo dore ko icyo gihe utari kumbwira ngo igisirimba ngo rumba ngo ngo amarege ntabyo nari nzi umuziki njye numvaga nshiramo gusa nkumva biri cyane watufangiramo ku rumba bikubita cyangwa bihonda njye nagira ngo nkumva biri kwemera gusa noneho ku buryo umuntu wacurangiye bwa mbere
niwe ahuritse kuko bashaka kumuhinjana no mu mutwe kandi bafite muri piano nashaka kumuhinjana no mu mutwe we yifitiye muri piano gonzage rero nuko nubundi buri gihe biterwa n'iki Imana ivuganye nawe nubwo wumva message ijyanye n'indirimbo ugomba kuririmba muri make ukunda kwakirira indirimbo mu bihe by'amasengesho cyangwa by'amateraniro n'ibihe ndimo n'ibihe usohoyemo urabona nk'indirimbo none navuze ngo yayemera ko byose bitugeraho urayize ndayize nari najyanye n'umutumishi tujya kubwiriza agenda ari umuvugabutumwa ngenge na umuhanzi yego aranzi azuhamya bwangeza ubwo uburyo mbayeho emwe ne nange wagiye mbere ndanaririmba ntangana kapira gato ya kubuhamya agiye kwigisha aransenya yigisha wowe aravuga ati nta mukozi imana wo kubahungwa yicwa n'inzara nta mukozi imana wo kubura imyambaro myiza nta mukozi kubura inzu nta mukozi imana wo kubura amafaranga fata amafaranga muhungu aravuga kandi avuga ashingiye ku buhamya wanjye gutanga none no kunsenya none ngeze ngeze hari aho nari nicaye ku ntebe mpita nibuka navuga se ubuharya Kristo yaratubwiye ngo tugere ikirenge muke uyu mugabo atubwiye ngo tugere ikirenge muke yagiye afite amataje angahe nsanga ntayo ese yari afite banki y'amafaranga nsanga iyo aza kugira banki y'amafaranga ntabwo baba barenze kumufatira umusoro umugabo ntabwo bivuga ko bamufatiye umusoro baramufashe baramujije babwira Petero ati simbuka ajye hepfo ariya urobe ifi uyasamure ukure umusoro wanjye n'uwawe yego se baramufashe yego uyu mugabo yari amasaka bari amasaka ngo banyuze umva yavumye igiti cy'umute akibuzeho urubuto iyo ni inzara noneho uyu mugabo witarazara uko anyamutunze yapfuye atariye ariko aruhukira mu kizu cya Aburahamu nyamutunzi arafajya hasi asize ubutunzi hejuru baramubwira ngo byapfuye ngo byaruhiye byose kubisize ngo kupfuye bisigiye nde mpita numva rero imana ntabwo igaragara dufite amafaranga gusa nta nubwo igaragara dufite ibiryo nta nubwo igaragara dufite amazu meza gusa ahubwo no mu bibi yigaragariza nabwiragaragara hahita hazamuka icyo gitero noneho buretse gato fashiriza nkubwira akangaka ahantu abana bataza kugira ngo wenda badusateze amatwi hirya no hino urabona ko turi kubwiriza isi yose bakavuga ati uyu mugabo ashobora kuba ahakanye ubukire ntabwo mbuhakanye uranabwemera ndabwemera umva impamvu bwemera naho bibiri bivuga ko buzangeraho iravuga ngo mushake gukiranuka ubwami bw'Imana no gukiranuka kose ibindi byose muzabyongererwa byiyongera kwa rya jambo Petero yigeze abaza Yesu aramubwira ati kubona tugendanye kenshi abantu twagize ibyo dusiga tukatwara asize imiryango n'abacu tuzahembwa iki mukiri mwisi arabwira ati mukiri mwisi muzabikubirwa inshuro ijana kandi kigeretse kuri byo mu biki ubugingo buhora mu ijana niho tubyibuhiye none mwijana turambaye mwijana turarya mwijana dufite amazu muri iri jana iryo turi kurya ahubwo abantu barirye neza ubwo rero nibwo nahise nzamuntu navuga nti ushobora kugenda wariye ushobora no kugenda utanariye igikuru n'agakiza mpita nzamura ngo ijya yemera ko byose bitugeraho jya yemera ko umunamara igihe kinini munambara akamara igihe kinini mu mpinga z'imisozi agahangayika akavunika jya yemera ko byose bigira bite bitugeraho jya yemera ko byose bitugeraho haleluya urumva rero gonzage inzira agenda acamo mu buzima zigenda zimuha experience cyangwa zikamuha inspiration kugira ngo atangire akore umurimo we neza ni ukuvuga ngo byose biva mu buzima bwe ni ukuvuga ngo ahanini izira ndirimbo inyinshi n'ubuzima bwawe ra majorite urebye n'ubuzima bwanjye ariko uvuga ngo hariyo ndi mu bihe byiza ndaririmba n'abandi mu gihe nk'icyo ngicyo nacyo nkaririmba kuko nk'ubu hari nk'indirimbo ndi gukora
Imana imfashe mbese byemere. Yego. Ndashaka kisoka iri ku rugero nifuza kandi nshaka. Ni indirimbo wenda abantu bari kuvuga ati se Gonzague nyuma y'iyi COVID cyangwa se muri COVID araduha iyi ndirimbo. Ari gukora iki? Nzanye indirimbo itarimo ijambo COVID. Ari kuzayumva azumva ko yari yo muri COVID. Ubwo harimo irihe banga Gonzague? Iryo ni iryanye. Iryo ni iryawe n'abantu bazayumva. Bazayumva. Ubwo rero ni ukuvuga ngo rero hagatangaha niyo mpamvu nkubwira ngo igihe cyose ndimo ngira gute ndaririmba. Uraririmba. Gonzague ngize kwita nkaba naya numva ntunguye n'ikintu kigitangaza kikantungura pe. Mu buryo kintu ngwe expression simenye kwije amafuta eta bakaza ngahita nyishira hari ya to kandi koko ne tuvuga mujye mu byumva burya ibitangaza bizana amafuta yes ibitangaza ikintu tari witeguye ntekereza ko irandirimbo Miriam yaririmbanye na Mose nta repetition yari yarabayeho nta nubwo yayanditse burya ehe ngo yamanutse bacyambuka we babaye bacyambuka bakimara kugera hakurya ngo babonye ukuntu amazi arengiye abisha babo bibutse ko batazongera kubabona Miriam itazamura igitero. Atuwite karanesheje ihambaye. Itazamura igitero. Icyo gihe rero nkubwire ko nta melodi yindi y'umuziki ya ruhare. Yego. Uzi ibintu uyira gutya biza nibiye byiza. Ntugire gutya melodi ntago menye iturutse. Yego. Ni ibintu byiza na. Bita bise. Bigahita byiza bajya kubona kamwe. Nkubunda go urugero. Hari ritime z'abanyarwanda. Yego. Zitaraba z'abazungu. Zitari n'abazuru zitari za kinyarwanda zacu yego n'ukurikirana amateka uzasanga hazifitanye rurasiyo n'ibyishimo by'abanyarwanda urabona ko akundi bagira gutya bakabyina ngo wenda nk'iyanjye iyo yasaza mwiza kazareba uburanga akareba ubutunzi akareba ibigango nge nari kubuwande wabonye ko akundi bayibyina bateza amaboko gutya kuriya gutega amaboko amaboko ameza atya biriya biri gushushanya inka yego izinyambo za kera zakundwaga noneho rero kubera ibyishimo by'abanyarwanda byabaga bishingiye ku nka niyabyinye yumva rwose ari hafa aho ngaho noneho rero wambaza ngo umunyarwanda wa mbere wazanye kubyina yabikuye okay ubwo nzabe gusobanura ni munsi ubwo zabe dusobanura noneho twe tugarukire mu byacu kuko turi mu ijambo ry'Imana ndashaka kubwira ngo rero iyo turi muri inspiration mu bijyanye n'ijambo ry'Imana igihe urimo kigutera guhita uririmba yego kishobora kuguha indirimbo ushinge ku gihe urimo ushinge ku gihe urimo noneho kandi kubera ko byitwa ubuhanzi yego binaryohera abantu ni ibintu ziherana mu nzu cyangwa ukirana hariya hirya ahantu hawe bwite ukabisohokana rimwe na rimwe ukagira isoni zo kubishyira hanze utinya ko ari ibintu zanye bwa mbere noneho kubera ko ababibonye bwa mbere bazabikunda kuko ari ubwa mbere babibonye utangira kugira isoni zo kubishyira hanze kuko nawe ntaho wabibonye none icyo nicyo bita igihangano cy'umuntu none se Gonza mu ndirimbo ukora hari indirimbo umuntu ushobora kuba arahawe n'umuntu cyangwa se umuntu yakwandikiye araguha cyangwa Gonzague ariyandikira bigenda gute Gonzague ndiyandikira indirimbo zose ufite cyangwa ndandika kuko ahubwo hari nabo narikira hari nabo wandikira ukabafasha ukabaha indirimbo nkabafasha nkabaha indirimbo no muri Rwanda nabo nagiye narikira indirimbo wenda zijyanye n'umuco yego nazo iyo zihanga narabikoraga mbere ariko ngeza ndavuga nti reka nguma n'umwimerere kuko nabandikiraga nigeze gukora irushanwa nkora irushanwa mu rwego rw'akarere k'umurenge ndatsinda nkora ku karere ndatsinda nsanga naba ngiye kujya hirya gospel noneho mita mbererekera undi muhungu twari turi kumwe namubwira ntifatiye indirimbo uyikomeza uyu munsi ni indirimbo izwi mu gihugu ariko ntayo mvuze hari amakorari ashobora kubarandikiye indirimbo mu gihugu cyangwa utoza kuririmba mbo amakorari arahari nk'ubu hari korari nigeze naririmbamo ariya ndirimbo yo ku kamashashi yarembye ngo iriya bacunguwe barembye ngo yataba wowe mwami wanjye we simba nyiri muri iyi si iriya naridirije wayo iriya ndirimbo nayo ifite amavuta noneho rero nongera kuririmba mu makorari atandukanye harimo na korari yitwa ndi kwibagirwa kuko amasaha igihe kimaze gushyira ni kirekire ni hano mu majyaruguru
Okay. Mariko izo korari zose na n'uyu munsi yongezeyo bakaza mu ndirimbo nabazamura icyo gihe. Baravuga ati kabisa dore umutumishi yaradufashije. Bati ni wadufashije. Noneho hakaba hari ndi korari hano irutare yitwa korari umucyo. Yego. Ni korari nafashije mu bintu bijyanye no gukora indirimbo. Barimbye indirimbo nziza ziryoshye. Ubwo rero nuvuga ngo bo bamaze gukora indirimbo eshatu ariko nshaka kubafasha kuko ku rwego turiho no buryo baririmba numva nifuza ko bazamuka bakagira ku makorari akubita hirigiriye ku buryo izina ha mu mujyi zivuga kote ziteharagura hari yo korari Gonzage ninde muhanzi muri iyi minsi uvuga uti omwe uyu muhanzi arabizi rwose ndavivuye ashora kuba muri ADPR cyangwa se nyuma ya ADPR ndavuga ba gospel umuhanzi ugukora ku mutima ushora kwicara kumva indirimbo imwe ikarangira ugashyira mwindi ninde mbo abahanzi baririmba nkafashwa ni benshi cyane ko ngerageza kumva indirimbo zabo impamvu nkunda kumva abahanzi bose ni iki harimo abo numva nkumva hari cyo nabafasha bya babikunze nkaguma namufasha nkamubwira ni anga uzahindura kuzagakore gutya okay ibi wabikoze ariko buta uzabigenze gutya cyane ko nubu harimo abahanzi bake nagiye mfasha kandi ubona ko bagize bafite aho bageze noneho rero hari nk'umuhungu nanone ujye uririmba karimba antuka nkumva biremeye ninde eh urabona abo bahungu harimo uyu muhungu ubigize janti bigize janti numuntu numva twagira gutya tukaganira numva rwose indirimbo ye ndayitega amatwi bigize janti abigize janti none ninde mushobora guhura kuri tere ukavuga ati uyu muntu yo dukoranye yaba mu giterane yaba muri konseri nubwo nta wundi mu gicacho ura kubona gusa ranya kuri tere amavuta nyirazamuka ninde mbona nawe nawe na kuvuga ngo wenda kuyanzamurira oya kubo gusa iyo mukoranye ubona ari sawa kubana twakorana bikaba sawa muhanzi dushobora gukorana bikaba sawa ni benshi ariko hari nka mugabo pasteur yego buriya pasteur mugabo agira impano yo kuririmba akagira iyo kubwiriza yego nkagira impano yo kuririmba nkagira iyo kubwiriza murambarana numva ngo iyo duhuriye kuri tere yaba ari kibwiriza nazamuye aragikomanta bikemera noneho yaba ari kizamu kibwiriza zamuye ntagikomanta bigakunda yego noneho yavuga ati kubirenge nkazamuka navuga nti David akaba ari kuko twize guhurira muri mu giterane kimwe hano hirya mu ntara abantu baravuga bati tuyoye gutandukanya za mugabo nizagonza ntago n'ubundi ni benshi bake batari bavuye kuzitandukanya tunaniye kubitandukanya biragoye kugira ngo wowe na mugabo batandukanye icyo gihe twarababwiye tuti mwebwe nimukoresha umwanya wanyu nimusoza muduye muvuge mutitere ni abangaba twe turamenya uko twikore noneho bo bakagira ngo hagiye kuzamuka iya mugabo bakumva yatagonzaje yitivaho gukubita mwiki noneho bagategereza umwanya w'ijambo ry'Imana baturaza nyuma y'indirimbo bajya kumva ijambo n'iryo ryabanje mwakoze agacya ntabwo byoroshye rero urumva ko gutaga twambuzanye ndagira ngo muhe umwanya afite ubuhamya bukomeye bushobora gukora ku mutima muraza kwihangana afite ibibazo byinshi byo kumubaza nari mukumva buye rero ndagira ngo muhe umwanya aduye ku buhamya aradukora igice kimwe azagaruka twavuganye azagaruka nyirakore nk'ibindi bice nka bibiri agiye kuduha igice cya mbere cy'ubuhamya bwe gonza imana guhumugisha rwose karibo ndabakiriye izina rya Yesu Kristo nubwo tugiye nyine ngiye gutanga ubuhamya ariko ntago nifuza kunjya kure kuko ndashaka ko abanyarwanda tubabwira ko Imana ishoboye yego ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka ibyakunani ibyo ubona ko hari icyo utashobora Yesu Kristo arabishoboye kuko nkubwire ko hari ibintu twari tuzi ko tutazabona hari ubuzima twari tuzi ko tutazageraho ariko tugiye kwikangura tubona Kristo abikoze sinzibagirwa njye natangiye primaire reka mpihoreraho natangiye primaire ariko na muri 1990 ndangije witemu yego ndangije witemu wa munane mwaka munane nine kurangiza wa munane noneho rero mu buzima nabayemo ntari bujye kurondora bugoranye hari nk'ibintu bikenjya nibuka byigeze imbere ibyikomere noneho nkanarangiza nkavuga ni uwiteka azandengere
mu buzima baganje cyangwa se nabankomokaho ntibizabagarukeho muri cya gisata twavuze cy'inzara hari ntago nzibagirwa ko mama yapfuye atariye atariye no kuvuga yapfanye inzara yapfanye inzara ntago ariyo yamwishe komutere yishwe n'uburwayi ariko yaratararya ku rugero yaratararya yapfuye atariye namwemereye ingutiya n'isafuriya n'igitenge apfa ntabiguze ibyo bintu byarambabaje ni ukuvuga ngo natwa twagiye kunywa mu rugo rw'umuturanyi kera kwa rukuntu bajyaga banywa bagatereka noneho baba bateretse inzoga aho ngaho ziraho ngaho noneho abantu bicaye bari kunywa noneho sindi ukuntu umwana yarize ararira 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 ababyeyi bati wakurikije umwana akamwibera atakunda kwiriza nawe ari kwanga kumwururutsa kubera ko mu mugongo aho yabaga hekeye hari habaga haracitse noneho umupira waracitse harasigaranye ijosi n'amaboko gusa noneho umwana akomeje kurira aramanuka ajya kumuhera ibere mu rutoki kumwe insina ihagaze gutya aragenda akingaho umugongo n'ikibuno aho umwana ibere aho ndi gukina n'abandi bana mpita mbona mama aho yagiye kwicara ndaza namubwira nti mama nini njye Kigali nzakugurira ingutiya n'isafuriya n'igitenge mu bintu rero byambabaje nuko apfuye ntayiguze kuko yapfuye ndi mutoya utarazi Kigali naje Kigali bwa mbere Kigali nayikase ndi umwana nayikase mfite imyaka 16 noneho ku myaka ingahe ndakata nyine ndakata ndagenda haraho nagiye mugirayo imyaka itari munsi y'ine noneho mu kugaruka ndibuka ko nagarutse ari ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu mama arapfa arapfa rero apfa ntamugurira ingutiya n'isafuriya n'igitenge icyo gihe nari mfite imyaka nka 19 apfa aho ngaho ni muri 19 20 ntabwo yari yakozuye neza rero hari umuntu wigeze naho wigeze yambwira kera arambwira ngo ari ukuntu twajya tujye kumva ikinamico ikinamico tuyenda turayibona tukajya kumva mu rugo rw'umuturanyi kuko tutagiraga radiyo hari radiyo kera zabagaho zitwa gamera z'urugozi rurerure urwanteni rurerure noneho mu gihe rero ikinamico itaratangira haba hajemo indirimbo ya Cecile Kayirebwa ari yehe uwampaye inka we mba nteruye radiyo ngo nyumve neza abarayinje kuja ati mpano radiyo yanjye iwanyu muzapfa muguze radiyo data we kubibwira umwana rero ndatambwira mama nti mama ntuzagure radiyo ndashimiye yera yanyemereye nubwo yari yavuze ngo ntituzagura radiyo radiyo ntumara nzivugiraho usigaye uzivugiraho na televiziyo n'ibiki nazumva nzivugiraho ubu rero ni umugisha imana ikora mbo rero mu kintu gikomeye cyane imana yakoze ntazibagirwa muri ubwo buzima bwose nahingiye abantu mbahingira kugira ngo bampe ibiryo abampembye ibyo tutavuganye ndibuka hari umuntu ahengiye tuvugana ko ampembe ibijumba birangira ampembye ibivuzo iyo ni inkuru ndende ariko noneho uyu munsi ntabwo ntibihingira kandi nabo ntahengiye bihangane sinkibahingiye mu gihe nyubaha imana sinzasubira guhinga dore ashwe niyo muba guhinga nzahinga mu bundi buryo noneho rero aho ngaho nahuye n'inzara ikomeye cyane mpura n'ibintu bikomeye cyane muri iyo nzara iransekeza iranyica ku buryo nashatse n'umudamu nkifite iyo nzara nshaka umugore noneho biza kurangira ageze mu rugo ariko ku wa gatanu aragwa kugwa ni ukuvuga iki nyine kwitura hasi yitura anyereye bigenze gute we agize ari cyo kibuka no hantu ku Rwanda arantu kaba yise ku yasa ndasenga ngira ngo n'abadayimoni cyangwa umunaniro yego kubera ko twari abageni b'icyumweru kimwe ndamuterura baramunteza tumusubiza mu nzu tumugejeje mu nzu turasenga mutwe ari dukije hari mu karumunake yego karangira karambwira katewe nti katirekere iyo asanzwe agwa wamurambagije utazi ko afite ubwo burwayi uza kububona muherekeje abashyitsi tumaze icyumweru kimwe ubabyakira urute Gonzague kwakira ko umuntu mubanye w'umugore wishimiye usanze afite ubwo burwayi nuvuga ngo ni ikintu gikomeye nyine kubyakira biragorana
ariko nibutse ko ari ibintu Imana yaravuganye nanjye ikambwira ngo uriya niwe mugore wawe ibyo uzabonanye muzihangane nzihesha icyubahiro benshi batangare bamenye ko ari njyavuganye nawe nge nagize ngo ninzara naho sinamenye ko ari kinyagwa cy'igicuri icyo gicuri rero cyo gicuri singiye kwabeshya hari ibintu Imana iduhisha iteganye ibyiza akora haleluya kuko mu buryo iramutse biduhishuriyemo dushobora kutaharenga bitewe nuko mujye mufata n'urugero kuri bo n'ubwoko bwa Israheli yahagaze muri Egiputa ibabwira Kanani yego ntiyababwira ubutayu ntiyababwira inzara z'abahonderamo ntiyababwira inzoka z'uburasarwe ntiyababwira inyanja itukura ntiyababwira uburyo bamwe bazamirwa n'ubutaka barimo barone nabande bakora na Datani abo bose irabihisha ihisha inyota yo mutayu ihisha inyota ihisha inzara irabihisha byose irabihisha noneho rero natwe mu buzima tubayemo irahagarara hani ikatubwira igihe kizaza ikaduhisha hagati oya aho yari ahaguhisha yarahamishije wari uzi ko izo ntambara zihari kareka kuko ntago mpamenya ko iyo nza kumenya ko uyu mugore agw'igicuri ukabimenya mbere akagwa ndeba wari kurara wirutse wari kubivamo kare akagwa ndeba akarembura ndeba mbese urufuzi rukaza ndeba yego ntago mpamenya ko nari kwemera ko tujya ko mu rukiko ntago mpamenya ko nari kwemera ko tujya imbere ya pasteur ariko Imana arabimpishe izi kiza ko haleluya ya iyo agwaga ubwaraga iminsi itatu iminota 15 abahembutse cuma akabaraguye 25 nk'umusazi yafite amavuta kwizeka havanga no guteka umunyu na sukari akabarana ibihwanye nabona bigenze gutyo nkashyira mu cyuma nkakinga ibyo nyine mu kiko ni nkabyigiramo ibyo bika buri kwezi umwaka urashira ibiri itatu niho nari mbyiri andiri mvuga ngo siko bizahora wayiririmbye byakemutse cyangwa byakemutse wari ukiri mu butayu icyo gihe nanyine mu butayu kuko ndibuka ko ubu barampanuriye ego ubu bibitse ubuhanuzi barampanuriye abo bakibyiga abo byashizemo bakaza bati wibatizo mene korora kini madekini amina matasi batishikana muntu ashika batumva ko haba kudeta yabati durugiye ko byara batari kuriya si uzabyara azapfuza nundi wari utarabyara bati ni uzabyara wari ugize imyaka ine utari wabyara bakaza kugira ati dore napfuye icyo gihe ari itatu ariko urasa kugira kugira ngo uze kubisobanura hari abahanuzi b'ibinyoma ariko hari n'abahanuzi bazima bajya nawe ngo tubitandukanye hari abahanuriye bizima hari n'abamfunyikiye n'abapromotse abapromotse rero nahuye nabo bakajya bamanura gutyo bari basanzwe bazi ikibazo ufite mu rugo ariko cyane cyane ko ari umuhanzi GONZAGUE nagakwiye kugumana n'uwo mugore niyo mpamvu Imana igomba kumuhundi cyane ko ari n'umuntu uguhanurira ashaka guhirikira mu nyungu ze yego ubwo rero ni uku nguko bikagenda gutyo rero noneho iyo ngeze aho ndavuga ngo nashima Imana ko yabikemuye abo bahanuzi bose bagihari amen amen kuri iyo ndirimbo njya kuririmba rero nari natekereje gukora divorce wayipanze nayipanze nyimuganirizaho n'umugore uramwicaza uramuganiriza namubwira nge nawe reka turebe ukuntu twiyeranje bose urabona ko bitavamo namubwira wari umaze kubona amafaranga GONZAGUE nayo mbese ubwo wajya ibyo byari ibitekerezo ni amajwi yo mu butayu wese nyine amajwi yo mu butayu araza hari igihe aba menshi rugahita unatobora yego rero ni ukuvuga ngo rero njyewe narabimubwira namubwira nti njyewe nagukunze uri umukobwa unkunda ndi umusore ariko noneho bigeze urukundo rwanjye nawe rwashize ndetse kubera iki ntago nkeneye kubana nawe yego nawe arambwiye ati warakoze kunyihanganira iyo minsi yose ishize ati none dutandukana cyaza hirya cya dayimoni kiranyiherena kirangira kiti rero wikwirirwa wirukana umugore wawe murekeraho ahubwo ujye ukata ku ruhande mwana utazapfa utabyaye wishakira kandi ku ruhande noneho ngiye gutekereza nkibaza ukuntu murokore nahagaze ku ruhimbi nkaririmba nkabwiriza ugiye gushugurika nkiba se umuntu wa mbere nzamutereta mubwire ngo iki si ubwo nzamubwira ibiki mwukabyarama si ubu nzabanza mugurira urwagwa se nzatereta umurokore nzamubwira ngo iki se nzatereta umupagani reka rero nzatereta umupagani mvura inzira navuga nashwe noneho navuga nticyaba cyiza shitani arambwiye ati rero mesa kamwe wowe
sezera ku Imana ibyo yakubwiye ntiyabikoze noneho uyibwira uti hari ibyo ushoboye ibyo udashoboye ngiye kwirwanaho ubundi wigendere umurwagwa usambane nta bindi yongeza ndavuga ndashima Imana ko ntagiyeyo tanziwila sopa ndafashijwe Jacques Musonera noneho icyo gihe ngiye kuyisezera nibwo nahagurutse ndagenda kuko nta muhanuzi n'umwe nari nkeneye yego ibonye nkunda kugira abantu ngo niwe ugikene umuntu mujyana gusenga ntago kirashyuha iyo kitarashyuha nibwo ufite abantu mujyana gusenga iyo cyashushye rero urijyana n'ubu ndafite rega n'icyo habo bahanuze n'ese bo kubatwara gutyo biba byaragushizeho no no ubwo noneho bize kurangira ndagenda ngezayo nti mwami Yesu nti mari fite imbaraga no butwa shitana ati imbaraga ki zidaguru byaro imyaka ribaye itatu ati mana imana nziza ati bwize itakwereka guhuru byari guha amafaranga igwibiryo niwe ni nako ni mana yacu we nande ko ari mana bakire naba shitane na gutagatatu ni nako ni mwami abamita uvugishe no mwami wabami usuru mwami ndamwara muri sengesho nuko mita ndyamaho ngaho iyo ngeza ngana ngo ndashimiye yera imenye ibyo dukeneye tutarasenga haleluya tutaranayibwi ibyo dushaka kwibwira no mu majwi y'umwanzi ibimenya haleluya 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 ibyo tugiye kwibwira tutarasenga ndomba labivo tuyizaburirishimo hero kubwira ngo hariya ufukamye hari ugiye kwihamagara hariya ugiye kudarabevo shayire haleluya haleluya iyo ntireba amagambo uvugiye angaha ihita ireba impamvu yatumye uhaguruka icyaguhagurukije tele mo salaba ndafashijwe Jacques niyo rero mita ndeba nkavuga nti ndashimiye yera Amen. Iyo yabonye umubabaro wanjye icyo gihe ikavuga iti nubwo umuhungu wanjye yaje gusenga akaba yabuze amasengesho akaba yabuze ibyambwira ariko mbonye kimuza haleluya nibwo yaje saa cyenda z'ijoro irambwira ngo yewe mwana muntu mwiyereko oyare yaje mwijwi nta yerekwa nta mutumye wumva ijwi guhamagara ku mwana wanjye mwana w'umuntu yaje imbwira mwana w'umuntu irambwira iti yewe mwana w'umuntu we ninde wakubwiye ko muzajya mwijuru mujyanye abana nti ntawe ngo ubwo se umubyaye ugafuta mureze yarerwa nande nti ntawe ngo ubwo se ntabo wabonye bafite ubumuga bwo kuba ari ibidebire bagenda bati nkona mwana ni narababonye ngo kuki nta kugize kimwe muri byo ni mana ndagushimye itese nkwe kimwe muri byo noya ndashaka umwana muzima iti ndakubwiye ngo muzabyara birenze rimwe birenze kabiri nta kindi nkene kumubwira nkubone watashye iti kwiruka nahagurutse niruka n'amavuta kuko nari nzi kwiri buhanzi n'ubwoba genda nsesera umudamu ati bite nti nibyiza ate se ivuganye nawe ke ntirakimbwiye ate se mbwira nti buretse ndakubwira kuko nari mfite ubwoba bwinshi cyane haleluya aho shiriye mumu nabwira nturaze ati ibyo adevurusa nabivuyemo ateze kandi ndamubwira nti ntuze shari nti buriya niyuguye ni minsi itatu yonyine ni yose 27 nturi muzima rero iyo 27 nemeye iyo ngiyo itatu ubwo nyihaye imana ubwo naho rwose n'imana muzajya mwirwara nge nta kibazo no umudamu arangije numva ntabyakire neza ariko ndogera ndamwigisha none mu rwego rwo kugira ngo mukoremo Devorusa nena mushizemo nyine nagenda mugurira akantu nyine urabwibaje uramuforomata kuko buri abadamu n'abana biza rwose umuguri akantu kakaza nuseka ukakamuhana ibyishimo kagaherekejwe n'imito mitatu ahita agaruka hari imitomo yuko ushobora kuba aramubwiye ibiri yongere kuzana uwa mbere agiraga iti oya uwa mbere avugaga iti oya uvugira ahangaha uvugira aha harimo n'abatazi gutera umutomo akabaza ati sentaro nzayazana nzazana umugati nzazana igitenge mvuze mvuga ngo iki azavuga wavuze ngo iki wowe mbere na mbere nani muzani akantu so bwa mbere maza kumaza nti fora hano hari miki fora hano hari mwiki kubera nyine nifuye nyine n'iki by'ubuntu byinshi by'uburaka by'ukuntu yacanye ku mutwe avuga ati umuntu aje kumfurisha se amfurisha amfurisha mfurisha ibi uwo mutoma mbere ntiwafashe uhita ukubita wa kabiri wawuteye ute noneho ubwo wa kabiri namubwira nti rega buriya
buriya kenshi niyo nkubwira turiya wenda tugamera nkaho tugukanze ariko buryo muri bose urabaruta yayisaseka cyangwa harukuntu umuntu aseka nka Sara harukuntu abagore bagira gutya akamwenyura akamwenyura nta akamwenyura nta se nyine tamwenyura uravuga ati kirinjiye noneho ndamubwira nterega nubwo ntabona amenyo yawe yose isura mu maso yonyine inyereka kukenyimira ko babyemeye noneho kubera kana namwano namuzaniye karakantu kakambaro gashize mu nti nuko nguko nukuri nushaka kusoko hagarara ku muhanda ni hatagira ukubaza ngo akaguza ngahe ugaruka umbwe ko nkura kubeshya eh Gonzague Gonzague tuvugana kubwa impamvu z'igihe ndibaza ubu nonaha uri umugabo nk'uko wabivuze waje kubyara nyuma y'igihe kingana iki yego mara mwijuru ngiye Gonzague nabyaye nuvuga ngo umugore wanjye yabanje gukira igicuri cyarakize burundu ubu cyarakize yakirwaye imyaka 6 n'amezi 8 uyu munsi amaze 13 ari muzima banzugire gutya byavuye dore byavuye ne ni imiti myinshi yanyweye ni ugusenga na keya gusenga priskeya byaje kubyara ubuzima kuri madamu aburiya buriya no kwa kundi dusengera abantu buri ikintu cyambere nuko murema mibyiringira buriya namaze kumenya ko Imana izamukiza noneho nje ntangira kumuremamo ko yakiza atarakira yagwa nkamutega umusego yamara gukina ariko she ntuzi kuri gukira atekutse ntuzi ko waguye nk'umuntu bizi kugiye kugwa ntiwahanutse neza wahanutse neza uragwa gutya none ku buryo utihomboye nka kwakunda yajyaga yihomboye noneho yakumva mubwiye gutyo nawe noneho yakumva n'umutwe ntabwo amenaguritse nk'uko yajyaga umenagurika akagira ngo yaguye neza nk'uko navuze naho tayari namuteza umutego namuteza umusego ako rero gatanya kumurema mibyiringe ikindi naje kumenya ko iyo yabagagize stress zo kuza gutekereza ibintu byinshi kujya kurakara yahitagagwa mpitanga ningira gute murinde ibyo bintu bituma ashobora kurakara agatuma yagira stress agatekereza ibintu byinshi ndabikupa byaje kurangira akize noneho abarakize Imana ifungura urubyaro mu myaka nyuma y'imyaka 8 Gonzague naho ngatuzahera mba mbyaya kana gakobwa kitwa Akariza niyo ya Adeline niyo ya ushyiraho wa kabiri nshyiraho kabiri mwita niyo yo right Gloria mana nyiribihe wa gatatu yitwa Atete Upendo Brenda nakwambia Jacques Musonera umva none Gonzague ndagira ngo tuzahera nuzatubwira muri urwo rugendo rwose kuko hari ibintu byinshi utavuze kandi ugomba kuzagaruka kuvuga rero bakunzi bacu ni Gonzague turi kumwe yahageze muri studio za Shiloh TV ndagira ngo Gonzague ngusaba akantu gato nk'umuhanzi wavuze ku ndirimbo bo nje shora kubihimba ngana bifatanye ariko nibyafata kubera ijwi ryanjye urumva kuntu ryabaye kubera kuvuga ubutumwa cyane ndagira ngo ukore indirimbo uvuga imbaraga z'Imana hejuru ya COVID ubu twicaranya nkore indirimbo ubu ujye gukora indirimbo yabi y'umunota w'amasegonda abiri ariko uvuga imbaraga z'Imana hejuru ya COVID imbaraga z'Imana hejuru y'iki cyorezo kiriho mbese ubundi rero bitekereza ko hari imbaraga z'Imana zishobora kuzahanaguraho burundu weha noneho shyiraho kantu iyo kaka amasegonda ugakubiteho nugira ubwoba kandi ntiwihebe nugira ubwoba kandi ntiwihebe ndakubwiye nti nugira ubwoba kandi ntiwihebe ibyo ubona kudashoboye Imana irabishoboye nubwo ibi biturushya bituvuna bisa na COVID byaradutunguye ntibyatunguye Imana dore ko yavuganye natwe mu gihe cyashize iratubwira iti mube maso ndetse bamwe mbahaye imitaka iki nicyo gihe imitaka yatubwiye iri kugenda ikora muri iyo mitaka iturindiyemo corona muri iyo mitaka iturindiyemo inzara n'ibigeragezo harimo n'ingaruka za COVID tuzasohokamo
twemye bravo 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 rero murumva ko Gonzage n'umuhanzi rwose w'imedita kandi ubimerita imana gw'umugisha Gonzage turaza kongera kuguhamagara vuba turizera ko uzatwitaba mbo murakoze cyane murabizi ko Shiro ndu muntu wanyu kandi muri abantu bacu ya ni umuntu wacu ushobora gutanga contact ya kugira ngo hari umuntu gukeneye mbese ushobora kwitabira anniversary y'abantu bibaye ngombwa ko tuva muri ibintu cyangwa se n'ubutumire ahandi hantu kaba wajya kubwiriza no kubagira ikindi kintu ukora ushobora kujya ubikora ibyo nabikora gukora kwitabira ibintu bya anniversary ndabishoboye ibintu byo gukora bwe MC nabyo ndabishoboriye kugira gutya nka abanayobora birori by'abantu gukora indirimbo z'abageni gukora indirimbo z'abageni indirimbo yo nase navuga ngo ni umwaka ukayita ushiramo amazina yo rwose ngakubitama amazina washaje naye mama ukayashiramo na yase y'abamana mwijoro akira ubukwe bwo mugisha musonera akira urugo rwo mugisha iminsi ba myinshi gahimwa n'umwe uyu munsi Imana irakwemeje iguhaye uwakunze nawe agukunda murakoze ibyo ni ibintu dushobora gukora mu bintu nk'ibyo noneho nshobora kuza kwitabira ubukwe bwawe mfite itorero ababyinnyi mfite ababyinnyi nshobora kubyina tukaza nk'itorero hari no kuza njyenyine nkaririmba ndi njyenyine nabyo ndabishoboye no kuza nkaririmba nkaririmba indirimbo za gospel zisanzwe nkatarama nkashyushya ikirori ibyo nyuma ya covid birashoboka noneho rero hari n'abantu bavuga bati indirimbo zanjye zikomoka yazibona he nuvuga ngo indirimbo zanjye ziboneka kuri channel wandika abingenzi Gonzage kuri YouTube uhita uzibona wakora subscribe ukabukoze ibintu byiza cyane noneho kandi ni ukuvuga ngo nomero nkoresha 0788 5 10 12 Izo ngizo nizo nomero nkoresha Imana iba umugisha rero batwara kumwe na Gonzage naho ubutaha amahoro mwa Imana bane namwe murakoze cyane.